Bavandimwe inshuti z'urubuga rwa Hanga Umurimo Learning Channel, turagarutse nanone kugira ngo dukosore akantu katagenze neza muri poste muri video twabagejejeho ejo. Hari harimo indirimbo ya gatatu ivuga Noheli nziza mu mahoro niko yitwaga. Iriya ndirimbo yarimo agakosa, hari harimo urusaku, niko twakosoye twongeye kubagezaho rero iyo video kuko yari hari twayisibye. Muryoherwe. Bavandimwe inshuti z'urubuga rwa Hanga Umurimo Learning Channel, turagarutse kugira ngo tubagezeho ibiganiro byacu. Uyu munsi ndagarutse kugira ngo mbagezeho umuziki ngiye kubagezaho ugizwe n'indirimbo cyane cyane zivuga ubwiza bw'aka karere duherereyemo ka Kisoro. Kenshi kubera ko mbana n'abantu baho barabinsaba nkabikora, abantu bamaze kubona ko nkora indirimbo ya mbere rero ni indirimbo ivuga iby'ingagi mu karere ka Kisoro. Abazi icyongereza nagira ngo muryoherwe. Villas in the mist, deep in the heart of Kisoro's land, where the mountains rise and the forests stand. There's a world of wonder, calm and still, where the gentle giants roam at will. In the morning light, they move so slow through the misty veil, the quiet glow, with eyes so deep, full of stories untold. These strange creatures, wise and bold, gorillas in the mist, so wild and free. A mystery in the forest, what a sight to see. With hands like ours, with hearts so kind, in the hidden world, they leave us behind. Gorillas in the mist, a secret place, where nature's beauty and power embrace. Their mighty arms so strong yet soft, move through the leaves, quiet and alone. With every glance, a silent song of a world where they belong. They speak in whispers, eyes full of grace, strange yet familiar in this ancient place. They teach us patience, they teach us peace. In their presence, our worries cease. The pillars in the mist, so wild and free. A mystery in the forest, what a sight to see. With hands like ours, hearts so kind, in the hidden world, they leave us behind. The pillars in the mist, a secret place, where nature's beauty and power embrace. In their strange way, they show us light, away from the rush, away from the strife. A gentle reminder through their days, of simpler times, of slower days. Gorillas in the mist, so wild and free. A mystery in the forest, what a sight to see. With hands like ours, and hearts so kind, in the hidden world, they leave us behind. Gorillas in the mist, a secret place, where nature's beauty and power embrace. So let us wander, let us explore the misty mountains of Kisoro's core. For in their world we come to find a part of ourselves we left behind. Indirimbo ya kabiri ni indirimbo nayo ivuga ibya tourisme hano mu karere ka Kisoro, kuko ivuga ikiyaga cya Mutanda. Ni ikiyaga cyiza giherereye hafi y'umujyi wa Kisoro. Iyo ukiriho witegereza ibirunga ukabona n'umutako. Nagira ngo nayo ibaryohere. Ikiyaga cya Mutanda, agasoma kiyaga cya Mutanda, akayaga bishuye kakubwira amateka yawe, ukatubwira kuri inzobelwa mu ibyiza. Turisindi Kisoro yisangije, ukaba ikirezi muri Kigezi. Mutanda, ubwiza bwawe buranyura, amazi yawe acyuye.
ambera gucururuka ku nkombe zawe niho mbonera amahoro ho mutanza akazina kawe n'igisigo nzasigira isi kwibizwa byawe kwireremba n'amarebe bifite amateka adasibangana nk'aya Salomo ikirere kigutwikiriye kigutera kurabagirana urubuto uzi kisoro yisangije isi yose musanza ubwiza bwawe buranyura tera amazira wacurere ambera gucururuka ku nkombe zawe niho mbonera amahoro ho musanza akazina kawe n'igisigo nzasigira isi kugira utuvumba tuvumera tugana ingombe izuba rirenga rigatuma tugenda tunyongerana uwo mutuzo ugatera ibyaremwe kunganirana mutanza we uri kirezi twagabiwe n'uhoraho isama kw'isonzi n'ubuganga ritugaburira dushima isosi yabyo kw'isahani mutanza we uri kirezi twagabiwe n'uhoraho mutanza ubwiza bwawe buranyura tera amazira wacurere ambera gucururuka ku nkombe zawe niho mbonera amahoro ho mutanza akazina kawe n'igisigo nzasigira musanza ubwiza bwawe buranyura tera amazira wacurere ambera gucururuka ku nkombe zawe niho mbonera amahoro ho mutanza akazina kawe n'igisigo nzasigira isi musanza ubwiza bwawe buranyura tera amazira wacurere ambera gucururuka ku nkombe zawe niho mbonera amahoro ho mutanza akazina kawe n'igisigo nzasigira isi indirimbo ya gatatu ni indirimbo ivuga umunsi wa Noheli. Umunsi wa Noheli hano mu karere ka Kisoro barawizihiza cyane, bikaba rero ngombwa ko bansaba kuririmba karirimbo ko bazi ko mbikora. Bansabye rero kuririmba indirimbo ijyanye na Noheli, ni indirimbo ya reggae ikoze neza ibaryohera. Noheli nziza mu mahoro tusangire ibyishimo na Yosefu na Mariya, umwana Yesu niwe bugingo, impano nziza kurusha izindi y'urukundo dusangiye. Emmanuel ari muri twe, nimuze tweze imitima yacu isi tuyuzuza amahoro. Ibyishimo hose birahari, uyu munsi ni Noheli, nimutine rwose mumwinura, umukiza yavutse ari muri twe, nitumwakira abe muri twe. Imiryango yose irateranye, abana bose barahari, reka dusabane dusangire, dusaba Imana kudufasha iyi si yuzura amahoro. Impano nziza kurusha izindi n'urukundo dusangiye.
Emmanuel ari muri twe nimuze tweze imitima yacu isi tuyuzuza amahoro imiryango yose irateranye abana bose barahari reka dusabane dusangire dusaba Imana kudufasha isi yuzura amahoro bafumbira mukwize bakimbiri nukuri Imana iri muri twe abaca isoro n'amutorere nukuri Imana iri muri twe abanyakabande n'aburora nukuri Imana iri muri twe abaca hafi na canika nukuri Imana iri muri twe ababonagana na yakina nukuri Imana iri muri twe ababusaza na nyarusiza nukuri Imana iri muri twe abakateriteri na kanaba nukuri Imana iri muri twe abarugukuri na kuri ngo nukuri Imana iri muri twe indirimbo ya kane ni indirimbo nayo ivuga akarere ka Kisoro ariko ahantu bita mu Rasha bivuga Rusiya na ahantu rero haba abantu bameze nk'abo tuzi baba ahantu hitwa Sodoma mu mujyi wa Ruhengeri kera barahabaga ariko ngira ngo ubungubu habaye ahantu hahinduye isura ababa hitwa muri Tete hanyuma iyo ugiye nk'Kigali kera hari ababaga Nyamirambo mu Biryogo ngira ngo mwumvise icyo bishatse kuvuga ndavuga ngo barahabeshera ariko buriya nyine ni imvugo ya gihanzi izi ndirimbo nzibagejejeho ari audio za video nzazikora ubutaha bavandimwe rero inshuti z'urubuga rwanga umurimo Irani Channel naho ubutaha ciao baraganga dararanga dararanga baraganga dararanga jewe ndumuranga ndaraganga wawushaka gushinga urugo ukeneye umukobwa w'umutima ndakurangira yemwe ndaranga karaba wambara isaha sokoza simuri inkweto nigiriza tayi utambagire Kisoro yose uzenguruke wumva umudiho n'uruvugirizo wicare utuze urahabasanga mbarabesye ngo ni muri Sodoma mbahavuga nabi ngo ni mu kuzimu ngo hababayayi n'abasazi ngo nakakarwara karahari ngwiyo bugoroje ntibavuga ngo ijoro ryose barara badotora ese hafite irihe zina ese hafite iyihe shusho hari amabara atabarika hari amarogi n'agapipi ntuhitiranye na layini hitwa Murasha mbarabesera ngo ndi muri Sodoma mbahavuga nabi ngo ni mu kuzimu ngo hababayayi n'abasazi ngo nakakarwara karahari ngwiyo mugoroje ntibavuga ngo ijoro ryose barara badotora urahasanga abakobwa b'umutima urahasanga abakobwa b'urungano ureshushaka nta mususu nta nenge bose ni amasugi barezwe neza mu bwangavu n'abakobwa b'ingeso nziza
nabi ngo ni mu kuzimu, ngo hababaye ari n'abasazi, ngo n'akakarwara karahari, ngo iyo bugorobye ntibahuga, ngo ijoro ryose bararabadotora, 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 bararabadotora. Niwumva amabwire y'abahisi, ushaka umwana w'umwitesheri, umwambika impeta y'urudashira, iby'amago ntiwirirwa umubaza, yabimenye kera akiri muto n'umutwara, uraba umubyaye bakobwa bo murasha, ngo abumwe agatukisha bose, ndararanga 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 ndararanga, njyewe ndi umuranga, ndararanga barahabesera ngo ni muri Sodoma, bavuga nabi ngo ni mu kuzimu, ngo hababaye ari n'abasazi, ngo n'akakarwara karahari, ngo iyo bugorobye ntibahuga, ngo ijoro ryose bararabadotora, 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 bararabadotora.